C'est Marius Muhunga, je suis journaliste de Kinshasa Télévision, en République démocratique du Congo. Votre visage est un visage d'espoir pour le peuple congolais depuis la première fois qu'ils ont fait votre connaissance quand vous êtes arrivé à Kinshasa. Et je vous remercie pour tous les efforts que vous êtes en train de faire pour amener la paix en RDC. Alors, la grande question, c'est que quel est selon vous l'obstacle principal qui empêche aujourd'hui que les accords de paix en RDC entre le M23 et le gouvernement soient concrets? Deuxièmement, qu'est-ce qui vous donne vraiment confiance que cette fois-ci, les négociations qui se passent, cette fois-ci sont les meilleures? Et peut-être la troisième question, il y a une rencontre qui a été prévue à Washington, qui a été annoncée entre le président rwandais et le président congolais. Qu'est-ce qui fait traîner pour pas qu'ils se rencontrent jusque-là? Concernant la visite, vous avez dit qu'il y avait eu une annonce. Nous n'avons jamais fait d'annonce concernant l'événement à la Maison-Blanche. Cependant, nous avons effectivement nitwa Marius Muhunga, umunyamakuru wa Kinshasa Television muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Isura yanyu yabaye isura y'icyizere ku baturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva igihe cya mbere ubwo bari bamenye ko mwageze i Kinshasa. Ndabashimira rwose ku mbaraga mwakomeje gushyira mu kugarura amahoro mu gihugu cyanjye cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi ikibazo cyanjye ni iki ngiki: ni izihe mbogamizi nyamukuru zibangamira ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'amahoro hagati ya M23 na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Icya kabiri, niki gituma mufite icyizere cy'uko ubu ibiganiro mwatangije bizatanga umusaruro kurusha ibindi byose byabayeho mbere? Naho ikibazo cyanjye cya gatatu, hari ibyavuzwe ko haba inama i Washington igahuza perezida w'igihugu cy'u Rwanda ndetse na perezida wa Kongo. Ese niki cyabangamiye iyo nama kugeza ubu ko tutigeze tubona ibaho? Ni ku byerekeye iyo nama mwavuze koko hari abantu babishyizemo imbaraga, ariko twebwe ntabwo twigeze dutangaza ko hari ikigomba kuba muri Maison Blanche cyangwa se muri White House cyangwa se mu biro bya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki runaka. Yego byaravuzwe, ariko ntabwo twakomeje kugenda tubyemeza ijana. Icyabaye nuko twigeze kuganira ku cyashoboka mu gihe kizaza, ndetse perezida Trump ubwe yanabigarutseho kenshi, ariko nta na rimwe twigeze dutangaza igihe cyangwa se gahunda izwi abo bakuru b'ibihugu bazahuriraho. Turimo gukorana mu bibazo byinshi kuko nk'uko mubizi iki ni ikibazo gikomeye cyane kimaze imyaka irenga 30. Ni ku kibazo rero mwambajije ko wenda miliyoni nyinshi z'abantu zimaze kuhasiga ubuzima muri iki kibazo. Birashoboka ko wenda zishobora no kuba miliyoni zigera kuri 3 cyangwa se 7 koko zahasize ubuzima. Ndagira ngo rero nsubize neza, nemera ibyo perezida Tshisekedi yavuze, nemera niba yarabise abo bantu bose bazize ubwo bwicanyi kari jenoside cyangwa se wenda niba ari imvugo yakoreshaga. Icyo ni ikindi wenda kizagaragara nk'ikibazo cya tekinike, kandi ubu ngubu sinakwemeza icyo ari cyo ngiye ubwanjye. Icy'ingenzi ni uko koko nyuma ya jenoside, kuko nyine hano twebwe turavuga kuri jenoside yabaye mu gihugu cy'u Rwanda kuko niyo yemewe, habayeho urupfu rwa miliyoni nyinshi cyane z'abantu. Ibi ngibi rero biragaragara ko ari inzira igoye cyane kugira ngo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibyo byemerwe. Ariko kandi icy'ingenzi ni uko twashyizeho inzira y'uburyo bwinshi bwo gufasha impande zombi kugira ngo hagerwe ku mahoro ya nyayo. Ndavuga amahoro arambye kandi amahoro buri wese yifuza. Aha ndavuga rero ku mubano hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, ariko kandi na hagati ya M23 na leta ya Kongo. Vuba aha ngaha ni mu cyumweru gishize cyangwa se hashize igihe gito twatangaje uburyo bushya bwo guhererekanya imfungwa hagati ya M23 na guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu by'ukuri no kuri uyu munsi nagize amahirwe yo guhura n'umuyobozi w'akanama mpuzamahanga ku muryango wa Croix Rouge ICRC, ubwumvikane cyangwa se ibijyanye n'ibiganiro ku mfungwa hagati ya M23 na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twabiganiriyeho, ariko ibijyanye n'ishyirwa mu bikorwa n'akanama mpuzamahanga ka CICR navuga ko bigikomeje kugenda biduntege. Washington
loni i Doha twese dushyigikiye ko byihuta ibi rero ni ikimenyetso cy'uko hari intambwe nziza irimo guterwa muri Doha ari nayo mpamvu twizera ko byanze bikunze tuzabona umusaruro mu minsi mike cyane. Icya mbere kandi cyabaye itangazo ry'amahame y'ibanze, hanyuma habaho ibijyanye n'ubwumvikane guhererekanya imfungwa, kandi ubu turimo gukorana ku zindi ngamba zigamije kubaka icyizere hagati y'impande zombi ziri mu biganiro aho ngaho i Doha muri Katari. Ariko ku kibazo cy'uko habaye imbogamizi muri uru rugendo nk'uko mubizi, ni urugendo rwo kuganira imbere mu gihugu, ni intambara ishingiye ku mpamvu z'ingenzi z'amateka n'imiyoborere. Impamvu zombi zumvikanye ko zizafatanya cyangwa se zizafasha mu gushakira umuti impamvu z'ibanze z'iki kibazo, nk'uko rero byagaragajwe mu itangazo ry'amahame ryashyizweho umukono tariki ya 12 Nyakanga. Hari inzira eshatu cyangwa se zirindwi z'ingenzi zatanzwe zigomba gukorwa, kandi zimwe muri zo rero zikaba zishobora gufata igihe. Hari ibibazo byerekeye imiyoborere, ibijyanye no gusaranganya ububasha cyangwa se ibijyanye no kugabana ubutegetsi, bikajyana decentralization ndetse n'ibindi byinshi. Hari kandi n'ibijyanye n'iyinjizwa cyangwa se kongera guhuza abarwanyi ba M23 n'abandi bagize imitwe yitwaje intwaro, bose bakinjizwa mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abandi bagashyirwa mu nzego z'imiyoborere n'uturere n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane kandi bimwe bishobora gusaba impinduka zerekeye itegeko nshinga. Ni nayo mpamvu rero bifata igihe kirekire, ariko kandi twavuga ko nyine ubu ngubu dufite umushinga w'inyandiko y'ibanze, bityo akazi kenshi kakaba kamaze gukorwa. Ariko kandi nk'uko mbigarutseho, ibintu bizafata iyo nzira ndende ku buryo n'itegeko nshinga rishobora kuba ryahinduka mu rwego rwo kugira ngo hagire n'ibindi bihinduka. Birumvikana neza ko ari ibintu bizatwara igihe kirekire kandi bigasaba imbaraga nyinshi. None rero igihugu cya Katari nacyo cyagize uruhare runini cyane mu rugendo, kandi ubu dufite umushinga w'inyandiko ya nyuma turimo gukoraho. Ndashaka kandi gushimira cyane amagambo mwavuze mu ntangiriro mwambwiye, kandi biragaragaza icyizere, isura y'icyizere, kuko abaturage ba Kongo barabikeneye. Ibyo rero birashimisha cyane, ndabikunda kandi rwose navuga ko aho murira n'abanyekongo, haba hano i Burayi cyangwa se n'ahandi hose, mbabwira ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo. Impande zombi zemeranyije ku nzira y'amahoro ndetse no ku mikorere izatuma ibyo bumvikanye bishyirwa mu bikorwa. Nk'uko rero nabivuze mbere, igice cya nyuma cy'iyi puzzle cyangwa se cy'uyu mukino ugoye ni urubuga rwa Doha cyangwa se inzira ya Doha, kubera ko Washington dusa nk'aho twebwe tugeze kure, dutegereje Doha. Ni ku byerekeye ibijyanye n'u Rwanda, nk'uko mubizi, u Rwanda rufite impungenge z'umutekano, kandi n'ibintu byumvikana. Igihugu cy'u Rwanda ni kenshi cyakangishijwe intambara, kandi amasezerano abivugamo neza ko ikibazo cya FDLR kigomba kurangira, FDLR igasenyuka mu buryo bwa burundu. Twashyizeho uburyo bugezweho bwo kubikurikirana ndetse no kubishyira mu bikorwa. Icyo gihe kandi u Rwanda narwo ruzakuraho ibyitwa ingamba z'ubwirinzi. FDLR ariko yamaze gusenywa, twashyizeho inzego zihariye zikomeje kubikurikirana kugeza ubu ngubu. Zimwe muri izo nzego zijyana na misiyo, kandi zimaze guterana inshuro ebyiri muri iyo misiyo. Kandi rero mwe muri izo ngizo dufitemo akamaro gakomeye cyane. Hari izongera guterana, izo nama zizongera guterana inshuro ya gatatu kuri uyu wa mbere, niba rero ntibeshye. Turimo gukurikirana byose hafi cyane dufatanyije n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe AU. Ntidukwiriye rero kwibagirwa uruhare rw'ingenzi rw'uyu muryango, kimwe n'abandi badufasha. Ndavuga nk'andi mahuriro y'akarere nka EAC cyangwa se umuryango wa SADC, kuko nous appelons les mesures défensives. Donc, nous avons mis en place des mécanismes pour cela. Nous allons donc assurer le suivi. Certaines de ces commissions se sont réunies 2 fois jusqu'à présent. L'une d'entre elles, une commission très importante, va se réunir pour la 3e fois ce lundi, je crois. Nous assurons donc un suivi très étroit avec l'Union africaine. N'oublions pas le rôle que joue l'Union africaine, qui est extrêmement important, et d'autres forums régionaux également, tels que la CAE ou la SADC.